Muraho bakunzi ba BTM TV abana muraho iminsi myinshi mwaramumagaye mwarankumbuye ikinyarwanda mwarakibuze ariko uyu munsi ndaje ngo twigane turibuka ko twize inyuguti mu kinyarwanda awacada efagaha ijakaramana oparasata uvawayaza uyu munsi rero tugiye kongeraho noneho za nyajwi twumve uko bivuga iyi ngombajwi munayizi yitwa ba ni ingombajwi ikeneye aya majwi a e i o u noneho dufashe ino ba tukongeraho abibaba babyandika gutya ba ubwo iyo tuyifashe tukongeraho ni ba iyi bayita ba aha ba iyo dufashe ba tukongeraho e babyita ve ba ve iyo dufashe ba tukongeraho i babyita vi ba ve vi iyo dufashe ba tukongeraho o ubwo ni ukubyandikana na o babyita wo iyo dufashe ba y'indagi iyi ngiyi ni ba y'indagi tukongeraho u babyita wu ibi ni mu nyuguti nkuru aha twagiye kubyandika ubwo ni ba gutya ba tukongeraho iyi a babyita ba ba ve vi wo bu aha tubyandika gutya ni nko kwandika gutya ba ve wo vi wu wu va ve wo vi wu aha ni mu cyapa tugiye kubyandika noneho mwakurikiranye muraho mwakurikiranye tugiye kubyandika noneho mu mukono baba yandika gutya ba ve vi wo wu aha ni mu mukono ba ve vi wo wu noneho tugiye kubyandika no mu mukono hano ba ve wo vi wu aha twabimenye tugiye no kubisoma ba mama tugomba kumara icyumweru dusubirishamo abana bacu iyi ba y'indagi iyo yiyongereyeho inyajwi uko ari eshanu iyo twongeyeho a e i o u ba ve wo vi wu ba v
eshanu arizo reka tuzandika hanga izo nyajwi nizo i ni i u ni u o ni o a o ni gutya a ni a e ni e aha inyajwi neshanu ingombajwi nazo turazizi ni 19 mu kinyarwanda zose zikaba 24 yo zagiye muri français ou bien l'anglais ziba 26 kubera ko hiyongeramo ki hakiyongeramo na x hari ababyeyi bambajije ngo bari bazitari 26 ariko yo hiyongeremo izindi zebiri muri français n'anglais nibwo biba 26. Murakoze rero gukurikirana Betty MTV twabimenye cyadusubire mirindi rimwe. Rimwe ba ve vi vo vu. Ba ve vi vo vu. Ba ve va ve vo vi vu. Va ve vo vi vu. Murakoze cyane ndabakunda mwari muri kumwe na Betty MTV. Bye.